karere ka Ruhango mu murenge wa Kinihira aha ni mu kagari ka Gitinda hashize iminsi igera kuri 3 umukecuru w'imyaka 88 witwaga Suzana Nibarere yishwe n'umuhungu we yibyariye kugezana n'ubu ntago uyu mukecuru arashyingurwa intandaro y'urupfu rw'uyu mukecuru Suzana Nibarere yaturutse ku muhungu we yibyariye witwa Munyemana Stanislas ngo wamusanze mu buriri ahagana saa 3 za ninjoro maze ngo akamuhata ibiti bikaza kurangira hasize ubuzima intandaro y'urupfu rw'uyu mukecuru w'imyaka 88 bikekwa ko ngo yishwe n'umuhungu we yibyariye byaturutse ngo kuba umuhungu we witwa Munyemana Stanislas yaratashye mu masaha y'ijoro maze ngo ajya kureba inkoko ye yari imaze iminsi irarira amagi asanga ngo inkoko idahari biza gutuma ngo abazanye n'umubyara ndetse n'umugore bashakanye ababaza aho inkoko ye yagiye nabo ngo bamusubiza ko ngo batazi aho inkoko yagiye nibwo ngo uyu mugabo Stanislas yadukiriye nyina amusanga mu buriri ahagana saa 3 za ninjoro maze ngamukubita inkoni karahava ibi nagahenda kwa wica umubyeyi wakubyaye gutse nwese umubyeyi aba yaraguhetse umubyeyi yarakuruhiye akagushakira icyo kurya akakwitaho ukamwitura kumwica baravuze baratabara Mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo bagerageje gutabara bumvise akaruru uyu mukecuru ngo ari gutaka cyane ariko ngo nabatabaye nabo ngo baje gukubitwa n'uyu mugabo kugeza naho umukozi w'umurenge wa Kinihira ngo yaje gutabara uyu mugabo akamukubita ishoka mu mutwe kugeza na n'ubu akaba akiri kwa muganga yivuza ubu tuvugana ejo bundi nararyamye uwo munsi abikora ariko sinyibuka umunsi sinabikurikiye amatariki ariko ari uwo munsi akora ibyo umugore wanjye ajya kuza arambwira ati urazi n'ikindi ati Stanislas ngakubise Suzana ariko wa mugore ubwo Suzana ni nyina ariko wa mugore we warasaze uriya mukecuru umaze imyaka 25 yarivunikiye ubu Stanislas yamukubita nemvira ahandi reka ndiryamira mu gitondo byose atakubwira ko si shoka zitive Uyu Stanislas akimara gukora aya mahano yo gukubita nyina karangira hasize ubuzima ngo yikingiranye mu nzu nyuma ariko ngaza kunyura mu idirishya ubundi ngaza gutoroka abaturage baza kumufatira mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Mugina bafatanyije n'inzego z'umutekano Bamwe mu baturage batuye muri aka gace banenga imyitwarire y'uyu mugabo witwa Munyemana Stanislas gukubita nyina kugeza hasize ubuzima aho bifuza yuko ngo inzego zibishinzwe zazatanga ubutabera uyu mugabo maze agahabwa ibihano bimukwiriye yapfuye kubera inkoni ntabwo yapfuye kubera yuko yari isanzwe uwo muntu rero mwebwe kuva ninjoro bavuze induru ko arwanye yahise acika kongiye kumubona mubaye mwaramubonye mwamuhana n'undi wese akabyumva akabireka haba abaturage batuye muri aka kagari ka Gitinda ndetse n'umuyobozi w'aka kagari bavuga ko ngo uyu mugabo mu busanzwe ngo ari igihazi n'ubundi ngaza agakubita abantu muri aka gace yamara gukora ibyaha ngo agahita atorokera mu karere ka Kamonyi ubundi ngakagaruka ibyaha yakoze bisa nk'aho byibagiranye aho ubuyobozi bw'aka kagari ndetse n'abaturage bifuza ko ngo uyu mugabo ukekwaho kwica nyina yazashyikirizwa ubutabera ngo nahundi agarutse muri aka gace n'ubundi ngo yakomeza agahohotera abaturage nyoko kubyara no kuvurugira amata y'igituza akaguvurugira n'amata y'inka byose wamuvuga hiki se uriya rwose wamugereranya n'iki muvuga ko igihano cy'urupfu cyavuye urazafungwa burundu nibyo mwifuza umuntu utinyutse kwicanya na se muturage yamureka nabura kuba atagiye yishe mushikiyo cyangwa umugore we kuko induru y'umugore we yahoraga aho ngaho ho yari asaga naho yaje gutinya uwo Roza kuko Roza yaramubwiye ati umvamo bambye kuri gihaza tuzabona mbese nk'uko uriya mugabo abivuze igihano cy'urupfu cyavuyeho ukuntu yirwe yazengerezaga uwo mukecuru azengereza umugore we igihano gikomeye ahubwo ni nk'uko yaguma mu gihe cyo gera cyo namwifuza ko yishe umubyeyi we nakintu bapfaga Mushimimana Rose ni umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gitinda agara na BTN TV yavuze byinshi ku rupfu rw'uyu mukecuru ariko akagaragaza ko intandaro y'uru rupfu yaturutse ku muhungu we aho bikekwa ko ngo ariwe wakoze amahano yo gukubita inkoni nyina umubyara ubundi bikamuviramo kuhasiga ubuzima mu muryango we witwa Munyemana Stanislas warugiranye amakimbirane n'umugore we bishingiye ko atashye akabura inkoko yarariraga yatangiye rero gutoteza umugore we no kumubwira nabi
ariko rukaba ari urugo rwari rutuwe n'ubundi rubana mu makimbirane tugahora twigisha duhosha Suzana Nibarere wari ufite imyaka 88 apfuye yabazize ko muri icyo gihe cy'imvururu zo mu muryango wabo umuhungu we yamukubise inkone ku kaguru ariko iryo joro ntabyo yigeze atangaza yabitangaje ari uko mama wabo amaze gupfa bo ntangira kuyobora aka kagari namusanze ku rutonde rw'ibihazi mu kagari ariko ko tujya tugira igihe dufatanyije na community policing zo kwigisha abantu nkabo dutangira kumwegera no kumwigisha ababayeho nk'uhindukaho gato twebwe buriya nubwo iki cyaye akekwaho kitamuhama twumva munyemana Stanislas yajyanwa mu bigongorora muco kugira ngo nibura abe yicayeyo yigishwe atozwe indangagaciro na kirazira zibereye umunyarwanda wa none umurambo mukecuru Suzana Nibarere wahise ujyanwa mu bitaro bya Gitwe nyuma ari kuza kujyanwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango kugira ngo ngo ujye gukorerwa isuzuma ibyaje kurangira abaturage biteguye kuza gushyingura uyu mukecuru nyuma ariko bikaza kurangira umurambo w'uyu mukecuru ujyanwe mu mujyi wa Kigali kugira ngo nanone ngo ukomeze ukorerwe isuzuma na n'ubu hashize iminsi igera kuri 3 uyu murambo w'uyu mukecuru utarashyingurwa Suzana Nibarere yitabye Imana ku myaka y'88 aho bikikwa ko ngo yakubiswe inkoni ahagana saa 3 z'ijoro umuhungu yamusanze mu buriri maze ngakamuhata igiti bikaviramo uyu mukecuru kuhasiga ubuzima Imana mwakire mubayo iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahandi ni mu kagari ka Gitinda ndi mu murenge wa Kinihira mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo Ni isoko ribera mu bucuruzi buciriritse bwiganjemo ibiribwa riherereye mu murenge wa Kabarore muri santere ya Ruhuha yaba bari hahiramo ndetse n'abaricururizamo bose bahurije ku mbogamizi baterwa no kuba iri soko ritagira ubwiherero Mbogamizi zo nago zabura kuko urabona iri soko iyo ryaharemye kuwa gatanu nk'uyu munsi rizama abantu bari hejuru y'ibihumbi nka 2000 sibyo cyangwa se ndakatubare kari nk'icyatanu abo bantu bose babakeneye kwihagarika babakene kugira aho bajya kwikiranura no mubiri nyene kugira ngo umubiri wawe nyene ukomeze kugenda neza ariko ntabwo nyine ubwiherero buhari nyine usanga arimo kubangamira ubikari by'inyuma hangaha unyaye wihagaritse kujye kuta ukabona nyine uko bibangamye ukuri kuzima ko ntabwo dufite ubwiherero rusange bw'isoko nyine haba hari imbogamizi nyinshi cyane nk'ubu nkatwe dukorera hangaha nyine hari igihe nyine ushaka kujya mu bwiherero ukabubura kandi nyine hano muri haritse ntago wajya mu bwiherero bw'abandi nta serivisi igiye kwaka ubwo nyine kugira ngo waguteze ubwiherero uramanza nyine nawe ukagira icyo bateza imbere ubwo rero ni imbogamizi cyane bibaye byiza mwadukorera ubuvugizi tukabona ubwiherero nyine ntago byabura hari igihe aba ari nko ku kagoroba nyine umuntu akabura aho yiherera ugasanga nyine bamwe bagiye nko kwiherera ahantu nyine ubona bitari ngombwa hanyita irahari Jean Damascene kuva naza ntago nari nabuhasanga kabisa ubwo aba ari ukwiyeranja nyine mu bundi buryo nk'iyo ukubwe naho rwose ntago nigeze mpasanga yukubwe bigenda gute ubwo nyine ujya nko mu bikari nk'aho uzi hari igikari ukajya mu gikari ukajya no mu rugo rw'umuntu nyine cyangwa ukaba wavuye mu rugo ubikemuye niko biba bimeze ibyifuzo abakorera muri iri soko bahuriyeho basaba ko ryahabwa ubwiherero ariko twebwe ikintu dusaba iri soko ryacu dushaka ubwiherero bw'umuntu ajya yitumamo akihagarika agakorana na wa mugabo umubaza ibyangombwa Umwe mu bagize komite y'abakorera muri santire ya Ruhuha twaganiriye na wari kakifuza ko imyirondoro yitashyirwa hagaragara yadutangarije ko ngo iki kibazo bigeze kugitanga mu buyobozi ndetse bizezwa ko hari kigiye gukorwa ariko kugezana n'ubu ngo ntakigeze gikorwa kigeze kubaho ariko ntabwo kigeze gifatira umwanzuro nyirizinda ngo bavuge ngo ubu ngubu kigiye gukemuka ahubwo batanze igitekerezo ko hari ahantu bashobora kubahagurwa ikibanza bakubakamo nyine ubwiherero ubw'isoko rusange ariko ntabwo taramenya abayobozi nyine
sinago turamenya ngo nuwehe mwanzuro bagifatiye wenda ubushobozi bushobora kuba butaraboneka ariko nibo boneka turizera neza ko ubwo bwiherero buzaboneka byatumye twifuza kumenya ikinzego z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo babivugaho gusa ntibyigeze bidukundira gusa ubwo hagira igikorwa iri soko rikabasha kuba ryabona ubwiherero inkuru twazayigarukaho dore ku iri soko bitewe n'uko riherereye ku rugabano rugabanye uturere tubiri harimo Gatsibo ndetse na Nyagatare abarikoreramo bavuga ko ngusanga riremwa n'abaturage baturuka muri utu turere uko ari tubiri bityo ngo umubare w'abariremukaba mwinshi cyane akaba ariyo mpamvu abarikoreramo bavuga ko nta kabuza mu gihe bakomeje kurikoreramo ridafite ubwiherero bishobora kuzaba intandaro y'umwanda mu nkengero y'iri soko by'umwihariko Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.